Niba ushoje icyumweru uri muzima, ufite impamvu nyinshi zo gushima Imana, ufite impamvu zo kujya imbere yayo wibwira amashimwe, kuko umutima wawe ufite byinshi wayishimana. Ngwino rero ufatanye nanjye gushima Imana yuko dushoje icyumweru turi amahoro. Mana Data wa twese, turagushimiye ineza yawe, tugushimiye ubuntu bwiza watugiriye, tugushimiye yuko dushoje icyumweru turi amahoro. Izina ryawe nirishimwe. Tugushimiye ko wabanye natwe kuva ku wa mbere kugeza kuri uyu munsi. Ntabwo ari uko twari beza, si n'uko twakoze ibyiza, ahubwo ni umugambi wawe mwiza ku buzima bwacu. Izina ryawe niryamamare. Mwami, ngushimiye yuko wabanye nanjye, ngushimiye yuko wagiye unyuza muri byinshi, ngushimiye yuko nahuye n'amakuba menshi atandukanye muri iki cyumweru, ariko ntabwo wandetse. Wakomeje kundinda, wakomeje kunyereka ineza yawe, wakomeje kunyereka ukuboko kwawe mu makuba nahuye nayo, mu byari bingoye nahuye nabyo, mu byari birijije umutima wanjye nahuye nabyo. Hari byinshi byari kubabaza byababaje umutima wanjye, hari byinshi byatumye niheba, hari byinshi byatumye niganyira, hari byinshi byatumye ndetse numva ncitse intege, ariko ibyo byose ntabwo watumye bikomeza kumperana, ntabwo watumye byose binkoresha icyo byifuzaga, ntabwo watumye mba iciro ry'imigani, ntabwo wahaye abanzi banjye wabahaye urwaho ku buzima bwanjye ngo banseke, ntabwo watumye ndetse Data wa twese bantindana mu kanwa kabo, ahubwo waranyimanye. Izina ryawe nirishimwe. Ntabwo nabona icyo naguha, ntabwo nabona icyo mvuga, nta nubwo nabona ishimwe rihagije ryakuzura imirimo myiza wankoreye muri iki cyumweru cyose, uretse kuvuga ngo: "Kristo, warakoze." Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ndagushimiye ko, Mwami, aho byari bigoye wagiye uncira inzira. Mwami, aho niganyiraga, aho nibazaga uko ndibuze kubaho, aho hose wagiye uncira inzira, mbona akazi, mbona icyo kurya, mbona ibyo kwambara, ndetse Data wa twese wagiye undemera inzira ndetse ntari natekerezaga ko ziri buze kuboneka, ariko wabaye Imana mu ruhande rwanjye. Ndagushimiye ku bwa byose, ndagushimiye ku byo wankoreye, ndagushimiye, Data wa twese, ku bw'ubuzima wandemeye muri iyi minsi. Waremye amashimwe. Sinumvaga ko narakirangiza kino cyumweru, sinumvaga ko nagisoza amahoro, kuko muri njye hari huzuyemo amaganya menshi. Nari nagitangiranye umubabaro, nari nagitangiranye agahinda, nari nagitangiranye kwibaza byinshi, kuko numvaga ko ntari bubone ibisubizo, kuko numvaga ntibubone akazi, kuko numvaga ntibubone icyo kurya, kuko numvaga ntibubone icyo kwambara, kuko numvaga ko hari indi mishinga myinshi natekereje, ariko yose nari ntarabona igisubizo cyayo. Mwami, nushimwe ko wambereye Imana, nushimwe ko watumye mpatambuka, nushimwe ko byose birangiye, Mwami Imana, nk'uko biri mu mugambi wawe. Byose uko washimye ko birangira, uko ushimye ko nsoza bigenze, byose ndabigushimiye. Izina ryawe niryamamare. Ngushimiye kubw'imbabazi zawe rero wanyeretse, ngushimiye kubw'umurava wawe, Data wa twese, utajya ubura ku buzima bwanjye. Ndakwinginze ngo ujye umba hafi, maze aho nagucumuyeho, aho niganyiriye, aho nashatse gucika intege, aho nababaye mu buryo bwinshi butandukanye, aho wongere unyeze. Ndi umuntu, naracumuye, ariko ndakwinginze kugira ngo unyejeshe amaraso yawe, maze umfate, unkomeze, utume nongera kwiharirwa n'imbabazi zawe, maze undinde muri iyi minsi. Kandi Data twese, uzampe n'imbaraga zo gutangira icyumweru gitaha amahoro, gitangira n'imbaraga, gitangira kwizera, kandi gitangira n'ibyiringiro by'uko kuko wabanye nanjye muri iyi minsi, n'ubundi uzongera ukabana nanjye. Unshoboze kandi, Data wa twese, ubuntu bwawe ukomeze bube ku buzima bwanjye, imbabazi zawe zikomeze zimbeho. Kandi Data wa twese, icyo ngusaba, ndakwingize cyane kugira ngo ujye ukomeza kuncira inzira aho ugiye ntazibona, ukomeze kumurikira aho ugiye ntabasha kubona, ko aho mpagaze mu mwijima, ijambo ryawe rikomeze ribe itabaza ry'ibirenge byanjye, kandi wuzuze umutima wanjye ibyiringiro no kwizera kuri Imana mu ruhande rwanjye. Ndakwinginze kugira ngo ntukansige, ujye ukomeza kumba hafi, ujye ukomeza kunkomeza. Kandi Data wa twese, mu gihe ncitse intege, mu gihe nihebye, mu gihe nanijwe no kwiganyira, mu gihe, Data wa twese, umubiri wanjye unaniwe n'ibyo wumva, unanijwe n'ibyo mbona, unanijwe n'ubuzima, unanijwe n'imibereho, Mwami, ntukange kure yanjye, ahubwo ujye ukomeza numva ijwi ryawe muri njyewe rikomeza rimbwira ngo sintinye, ninkomere kuri Imana yanjye. Nkomezwe n'ijambo ryawe rwahamagaraga Yeremiya ukamubwira ngo nagutabaza uzamutabara. Nanjye njya ngira ibyo byiringiro byo kuguhamagara, kuko nzi neza ko iyo nkubwiye nanjye uzantabara. Rero reka nkomeze ngire ibyo byiringiro kandi nkomeze nkwizere, kuko nzi neza ko utazankoza isoni. Ngwino rubane nanjye, ukomezanye nanjye, kandi umpe gutegura neza ikindi cyumweru cyo kugira ngo nzagire ubuzima bwiza, nzakomeze kukwegera, uzakomeze kundemera byinshi. Ndetse n'ibyo utankoreye muri iki cyumweru, reka ngire ibyiringiro by'uko mu cyumweru gitaha uzabisohoza. Ndagushimiye kuri Imana, ngushimiye ko ukinkunda. Kandi ngushimiye gukimba hafi. Reka unyiteho, kandi reka umutima wanjye ukomeze kuzuza amashimwe no kunyurwa n'ibyiza ukomeza kunkorera. Gushimiye buri kimwe, kandi nkuragije byose. Nkuragije igihugu cyanjye, nkuragije abavandimwe, nkuragije inshuti zanjye, kandi nkuragije n'ibyo nkora byose n'akazi kanjye kose ka buri munsi, kugira ngo kajye gakomeza kuba akazi k'amahirwe, akazi gatuma ngukunda, akazi gatuma ngukorera, akazi gatuma, Data wa twese, umutima wanjye unyurwa n'imirimo myiza unkorera. Girira neza kandi ukomeze kunyitaho. Gushimiye kujya unyumva buri munsi. Izina ryawe niryamamare. Amen.